Uyu munsi turi kumwe n'umuhanzi ukora hip hop. Bamwita nde? Karigombe. Ngo bimeze bite umwanzi? Yeyo. Abahanzi kwerwe. Yeyo. Ukaburivuze. Yeah. Yitwa Karigombe, niwe tugiye kubana nawe numwe mu bakora hip hop beza cyane hano mu Rwanda. Ari kumwe na Mutuzo, umucuranzi mwiza wa gitari, aba yiturije n'ubundi Mutuzo. Izina rye Mutubitese. Fish. Umeze neza? Neza kabisa. Okay. Karigombe. Yes. Uni City True. Eh, City True Karigombe. Agira yeah. N'ikivugo burakirekire cyane banza ugikubiteho. Ndi munyuranga bo rurangwa mbadukoze kimondo cyase abantu rutere ntimbarwa rw'amurwa karishya rw'akimeza miryango nka bumusinga utari umusigano nka bumusizi utari umusizi n'isano ryanje n'umuziki no kusigasira ndi hano mu mahumbeze. Guma. Naje kuvugiriza nibuka ko ntabyo nzi. Nicyo kintu waba utazi. Ewa na cyonyine ahubwo avuze ikivugo nibuka ukuntu ejo buri nahoze nk'umplaining. Urabona ukuntu abantu bavugira inka mu mukwe. Ejo bundi nasanze ibintu byo kuvugira inka twabireka tukajya tuvugira amafaranga. Ukajya ugiye kuba basigaye batanga amafaranga ejo bundi rwose. Mu kazi ni wanjye bazanye amafaranga nta nk'abazanye. Ku buryo bajya bagenda ukabazana umuntu uje kuvugira amafaranga. O ndavuga inoti za 5,500, inoti y'igihumbi. Ugahita wumva noneho ya sound ya ATM urumva muri bafu. Ibintu by'inka bakabivanga. Ubikora ute mu byukuri wowe hari uruha rubona mu gusigasira cyane cyane umuziki gakondo wa hano impamvu nkwashije iki kibazo biri mu kivugo cyawe yego ariko maze iminsi inganira n'abahanzi barimo nka Iva Bravane n'abandi batandukanye bagati niba dushaka ku muziki wacu kugera kure hagomba no kubaho uburyo bwo gusigasira wa muziki wacu gakondo yego tukawuvanga n'ibigezweho ariko ko kantu uwo mwimerere ntubure yenda kuzana ngatrona nka biriya bihangano bahaye u Rwanda ati bira tuzabibyazamo ibintu byinshi tuzakuramo bizadufasha nk'abahanzi mu gukera ibindi bintu bishyashya ariko binashingiye kuri wa mwimerere u Rwanda icyo kintu navuze uzarebe epa yo wumvisha umuziki wo muri Nigeria utumenya ko ari uwaho utazi n'umuhanzi n'uwo muri Congo n'uwo muri Tanzania nyine hari umwihariko ukenewe. So wowe uruhare rwawe ese hari uburyo ushobora no kubikora nashingiye no kuri icyo kivugo cyawe? Urakoze cyane. Nk'indirimbo yanjye yitwa Never Give Up, ibyo bintu birimo ngerageza gukora fusion nkavanga umudiho gakondo nkarapamo cyangwa nkafata umudiho wa hip hop usanzweho nkivugamo ibyivugo. So nkeka ko nicyo nyine kizagaragaza umuhanzi nyarwanda ku rwego mpuzamahanga kubera ko ntabwo tuzaguma kuri uru rwego. Rero mba ntekereza ku rwego mu gihe byarenze hano mu Rwanda njye mbitekerezaho cyane. Rero niyo mpamvu nkondo gukoresha ibyivugo rimwe na rimwe nk'indirimbo yitwa Hamba muri roho natangije ikivugo mvuga ati Karigombe nkubiti umugabo mu gikombe ndamuzamura mukubitira kugahingirira batazagira ngo ni inkangu yamumfashije. Then ibikurikiyeho nkagenda ndapo nagera mu hagati nkashyiramo umudiyo wa gakondo kandi n'ubundi ari hip hop. Indirimbo nakoranye na Mani Marite na Bordoge yitwa Muduhe inzira ngaragazamo ibyo byivugo kandi bite ikiri yayindi. So ngerageza ku gukora fusion nyine ibyo kandi no kurapa bijya guhura no kwivuga. Buri byivugo by'abanyarwanda rega ni hip hop y'abanyarwanda buriya ni ibyivugo. Nureba neza biba nabiguha mu buryo butatu. Ibyivugo by'abanyarwanda biba mu buryo bwinshi ariko ahantu bihurira na hip hop hari ibyivugo by'ibigwi, ibyivugo by'ibyishongoro n'ibyivugo by'amahomvu. Ibyivugo by'ibigwi ni nk'uko Riderman ashobora kukubwira ati ni nge muraperi uje petit stade bwa mbere ni ukwitaka. Ibyo ni ibigwi by'umuntu aba yarakoze. Ibyishongoro rero ni ukukubwira ati abaraperi wenda bo muri Amerika kukubwira ni nge ukurusha imodoka nziza, nkurusha abagore beza, cyangwa ni nge urapa neza hano muri iki gihugu. Icyo ni ikivugo cy'ikishongoro duhuriyeho. None hakaba ni ikivugo cy'amahomvu kubwira ati ndi igikabutura cya papa niba ndimbwa ndamaze. No muri hip hop rero ayo mahomvu hari igihe abaho y'ubuse yo gutebya nkeka ko rero tubihuje gutyo
twabona ikintu cyiza cyane kandi ngiye ngerageza kubikoraho. Ugerageza kubikoraho ubona hari umusaruro bikugirira? Ya umusaruro wa mbere nuko nge soundinga nkanje nta wundi muntu uri muri iyo category. Ariko kubera ko bitaraba byinshi ngo bijye mu bantu benshi ngo bise nange n'urungano rwanjye kuko baba bumva ari iby'abantu bakuru, nkeka ko ni igihe birasaba igihe ariko ni byiza kuko natangiye ntago ariho nkiri. Kwatangiye aho watangiye ntabwo ariho ukiri, binanjyanishe kuva watangira uyu muziki nongeraho ko ari umuziki wanize atari ibintu ukora gutyo gusa, wafashe umwanya ujya no kubyiga, uyu munsi urabikora, niki wumva umaze kugeraho wishimira umuraperi ariko unafite na kagano ngo nize umuziki? Urakoze cyane, ibyo maze kugeraho ni byinshi kubera ko iyo ngiye nko mu bitaramo niho inyungu nyinshi ngiye zingarukira ku kijyanye n'umuziki. Niba nshobora kuvuza ingoma na rapa, nshobora gufata igitari nkacuranga indirimbo zanjye. Ikindi nuko mu iterambere ry'umuziki wanjye turetse ibyo kwiga nk'umuhanzi muri rusange, maze gusohora EP, ndi gukora kora album yanjye, maze kugira ibihangano birenga 10 kuri YouTube channel yanjye. Niwo musaruro navuga maze kugira kandi harimo umwihariko. Ngiye kubona bitandukanye. Hanyuma ngiye mfite ikibazo nshaka kukubaza. Mukanyuvuze ngo Riderman. Karigombe Riderman ni muntu ki kuri wowe? Riderman ni umuntu, ni muri legend muri hip hop nyarwanda, mu muziki nyarwanda muri rusange. Ni icyitegererezo cya Karigombe kandi bikaba n'amahire ko ari umuntu nagize amahirwe nkahura nawe nka mukuru wanjye mu kazi no muri kariyeri, kandi nkamuba hafi nawe akamba hafi. Atari narabibonye kabisa, nabonye nawe akwemera, uzi kugira umurejandu kwemera. Ni by'agaciro, ndamushimira cyane kabisa. Uherutse gushyira hanze indirimbo nshya, ni indirimbo wise ipikipiki. Mbere yuko wenda tuza kuyumva, tugiye kuguha umwanya mutuza bigufashijemo, ubanze udukubitira izindi ndirimbo ebyiri iyi ngiyi itarimo. Ngo duhere ko yari iya kabiri, hamba muri roho. Imamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Imamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Hamba muri roho, hamba hamba muri roho, hamba muri roho, hamba hamba muri roho. Yo impamba yanjye ntayo uzi gusushishoje neza, usanga idasaba n'ikiguze subwo ntabyo uzi. Impamba yanjye igereranywa nari jade po jeho umuva mu rugo, umubyeyi yagukomye ivu ngo uzamumanigana n'umubuzi kofi yundi mugapanga gusohoka. Iniga ikabakurira yashyira amagako nigatangira kubacyurira, nyamara wamaze gupanga kejo uzabagurira. Nta kundi nabigenza jya uwamufata nk'igifura, n'ubundi nkabagurira kuko mba nabiba ze gusisomo mbikura miryo niryo ngira impamba ngahamba muri doho agenga akomeza. Impamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Impamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Yo hamba muri roho, hamba hamba muri roho, hamba muri roho, hamba hamba muri roho, hamba muri roho, hamba hamba muri roho, hamba muri roho, hamba hamba muri roho. Yo impamba yanjye ntabwo nzigera nyibwira yago, niwumva iyi ndirimbo uzasubiza inyuma kenshi, uzasangamo ukuri kwinshi najonyetsemo. Iyi ngoma muzajya impere babarawo ku mbuga, uko nabonye yaramaze kutugira ibimuga, ntitugitegereza show bizi za weekend. From Monday to the Sunday badukoma updates, reka mushimire yatumye show bizi yabuka. Haraba nayazanye mu giye kemu tutabaza, arabatwikira none kuri ubu turabazi, abanga bwa kudukina ubu nibo badufana. Amaze kubona ko amazi yarenze, impamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Impamba yanjye njyenye ngenda nakuri roho, nubwo mboni zabo baziroha munda. Hamba muri roho, hamba hamba muri roho, hamba muri roho, hamba hamba muri roho.
muriroho hamba hamba muriroho hamba muriroho hamba hamba muriroho Mbere twagiye ku ya kabiri tujye kumunyereza bitu munyereza ewa twagiye nyerere merisi hano tureka yikura Kuta chubu chene jituma na wona na nubaruta Nubaruta Amandi niba kureche kuko ni chuku kunda Ibyo bavuga by'imama twusanga ye kutinda Kuko umunsi nzakubona ho tuzimara gahinda Wirinda bo bahinda bagutera na gahinda Gusambora n'intimba yo kuba ntarahagera Harimo n'akagendo nko kuva mu rugo ugera mu mahumbezi Yeyo Areke fe kwitabaza pepa Na merisi ubundi tubabwire Yeyo Kubitu munyerezo Maria zenguruka yebaba nabuza makuta yo kujya kumusura nabuza makuta yo kujya kumusura nabuza makuta yo kujya kumusura nazo zimbesha nkarote ndi kumwe n'umwana hano nkodesha nari nziko nakuze ubu ntacyo wambesha ishyano no gukanguka mu bura we ushobona tabaza inshuti zawe usubayo nabishoboye wakimenyereza we kuko inshuti zawe ntabwo zizerwa nibizerwa amaso yanjye nayahanze aho yanyuze agenda imyaka imaze kwisunika imaze kubikena ubumva nibaza niba kibuka no gucundana waba yibaza niba nkifite ya gahunda Gusambora n'intimba yo kuba ntarahagera harimo n'akagendo nko kuva hano ugera kukagera Yeyo Reka mfe kwitabaza Safi Madiba na Rider mbasabe rifite indebe ko najya kumusura Kubita umunyerezo Maria zenguruka Nabuza makuta yo kujya kumusura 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 Kumusura Zamire ya Karigombe imicurangire ku muryo wa gitari mwiza cyane wa Mutuzo ndetse n'umuririmbyi mwiza cyane Farime Sehano Ifali birahuye bitabira. Ugiye azana tuyagabane. Yeah. Ibyo gusetsa ari muri show. Aye naje araze ko numva gusetsa ushaka kubivamo. Ntabwo nabivamo bara ko aferi basize mani numva nari serie. Ariko ngiye kuba serie ndee. Ngiye kuba serie walaye. Okay. Yabishaka makuta. Agiye no kujya gushakira makuta mukogosha ya mu nyafashe icyemezo. Yeah. Ariko n'urwenya rumeze neza niho umve mvuga gutya. Eh. Aya mumeze neza rwose. Mumeze neza kabisa. Karigombe ipikipiki washaka kuvuga iki? Urakoze cyane. Yendahoze impamvu nanakubwa nsanga abantu bamwe bavuga ngo ishobora ntabwo washatse gufata igare na ugakora ipikipiki. None kari ha moteri. Urakoze cyane iyi ndirimbo yana twanayitangiye na hope
mbere yuko igare riza hanyuma haza kuba ikibazo cyuko pajya muri Kenya tubura uko twirangiza kuko twahitangiye 2019 kandi igare ryasohotse 2020 moto niyo yaje mbere ariko kubera kitari hanze ubwo ngubwo reference yari niyo ariko icyo twashakaga kuvuga ipikipiki ni nagasirino twahaye urukundo nuko abantu babiri bakundana ariko umunyenga barimo ari nk'uwo kuri moto bo umunyenga wabo bakunda ari uwa moto wenda n'urugero ari cyo kintu bahuriyeho bakunda none umunyenga w'urukundo rwabo barimo kaba umeze nk'iyo pikipiki yeah okay turi gusoza mu masegonda make cyane Karigombe yirasohotse uyu mwaka turi kuwusoza nabwo ni umwaka wari unagoye n'ubushize kwera za COVID-19 ariko ndakeka waratangiye gutekereza gahunda zawe z'umwaka utaha yego nk'abandi bahanzi Karigombe turabona igitaramo cye Imana ibimfashijemo kuko ndi gukora kuri album yanjye ya mbere izaba iriho indirimbo zitaje kuri EP nyine hariho Never Give Up muduhinzira na Brodog na Mani Mateo uyu munyerezo iyi pikipiki ndi gukora kuri album yanjye rero ya mbere Imana imfashije mu mwaka utaha na iyo nshinga izaba yitwa gute ikirombe ikirombe cy'ikirombe cyakarigombe yeah okay wakoze cyane ro kubana natwe uyu munsi mwakoze cyane kuri uyu mwanya mwanje ne kandi ndashimira n'umuvandimwe mutuzo yo na Messi mwese kabisa kuba mwabanye na Messi na Eva Messi nawe Messi yego mutuzo wakoze cyane wakoze cyane reka dusoreze angaha Fari wakoze cyane kuba waje ngo dukorane uyu munsi nawe wakoze cyane kuba watumye ngera hano nangiye kuvuga ngo kuba waje nibuka kare wakoze cyane nawe yego